ni izanye izanye bebe kuva ryari se wambere ngo tuzakoga ah come on icara bebe ntago nicara kuva ryari ngo ufite ibintu nusu hejuru ni izanye ariko bebe izi ngo tuni izanye ukandi kigoti mbira ngo zira ngo tuni izanye wabe ngo tebyiri se munzu nuko ni majoro karaba namba izi ngo tuzume nizo mu cyumba nkoresha tu mu cyumba iyi fondo teyo ni yande ni yange bebe seni ndakuzi bihagije wisiga fondo se uri gukora iki none se bebe kuba ndigikara kwisiga fondo tubona bitambira cyari irafunzwe yande hari kibazo fondo te inkweto ni yange hanyuma se izinzoga ebyiri wimwe wayiwanwaga ugaterwa ugasoma ku yindi iyi nzoga rero karahuri ninjye wari wagasutse tu hago nkubu bita mfata kandi karahuri kirahangata ako pore ubona ndi kigoryi ubona ndi kigoryi mu magambo make umuntu wemwe gusangira ndamushaka ejo please kuki iki cyose zari ntunganya ntago ari ntunganya ndashaka umuntu wemwe nari mwicanye hanga nta muntu ndi kumwe nawe be ntago ibintu bishoboka nta muntu ndi kumwe nawe ariko No, they will go regular way. Whatever I see, I'm with you. Ramon Harashiram, what goes on to the queer? I call any beach, beach any minute. In Yakatuane, who is the phone of Trikumins? When I can't go to a goose, Kuki utanyumvase basi? Kore nago ndi kigoryi ntago nakumva. Wanyumvishe basi? Ntago nakumva. Bijo byose ni ibyanjye. Ni ibyawe. Yes. Kore ubuzima ndaburambiwe. Ndaburambiwe. Reka ndeke kuvuga menshi. N'ubundi ibi ngibi bisize ahangaha inkweto, fondote n'ibirahure bibiri. Kugira ngo mbibone. Kugira mbibone. Kore ntubona ukuntu mbabaje. Okay. Ariko waretse watch. Calm down baby. Shishe make. Shishe make. Sibyo ushaka. Nako sibyo ushaka. Kore nago nzagaruka. Nago nzagaruka muri inyinzu ndagiye ncishije make. No. No, Bijou, please. Bijou oya. Bijou oya. Kore mamahoro. Kore mamahoro. Mamahoro. Nago. Kore wamaye inzira. Waretse kwifura. Waretse kwifura. Bijou waretse kwifura. Kore ndekura. Seri ndekura. Nago. Ndekura. Ndekura. Ndarambiwe. Kore wamaye amahoro. Ariko se ni ibiki kuhera Bijou. Ninzira nigendere. Bijou. Bijou, calm down. Nah, de calm down. Calm down. Kore nubizi ko nagukunze. Ndabizi. Nubizi ko nagukunze. Nubizi ko nagukunze. Ba mu zari kubizi bira. Ariko se gende. Ariko se gende. Bijou. Kore wamaye amahoro. Wamaye Bijou wamaye. Kore ndabizi hano ni wa. Bijou. Wabare se nyiri. Bijou, please. Bijou, please ndabifuka. Kore wifuka. Kore ko nagukunze waretse kumbabaza. Nirwa ngutekereza ninda ngo gusa. Bijou wambare basi, kore basi mana ngo isatane. Mure rikitse. Ejo kuri ngusanganye n'umukobwa. Kore waretse kumbabaza. Bebe nta mukobwa wasanganye nawe wase uhare byo basi wagiye mu nzu basi kare. Kore singukunda ntubiza. Ndabiza wa. Kore nabo nkuba. Uranyuba. Sikubye kimbabaza bigeza ngaho. Basi mbabara basi niryanye. Mubabarire. Basi mbabarire ryanye. Kubarira kwabo, kubabarira. Nukomeza nka babande kwa. Ndakubyemera. Ndakubyemera njye una. Kumande kwiko. Ndakubyemera gusika, ndakubyemera, ndakubyemera. Baseka tuganire nk'abantu bako. Ndakubyemera. Pore wari. Ndakubyemera. Baseka tuganire. Reka tuganire nk'abantu bako. Ndakubyemera njye ntakubyemera. Pore kuki wemera kumbabara ko? Ndakubyemera njye kusika. Ndakubyemera njye. Okay. Baseka tuganire bahantu. Pore ribana basi tuganire nk'abantu bako. Kore nubone amariri murandiza. Nuyareba. Nuyareba. Nuzabura undi yakuri. Ndakura. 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 Kore ndakura. Ndakura. Kore ndakura. Bijari he? Eh? Bijari. Ako mbizi? Mame mbira hano Bijari. Kese nzano Bijari? Yagiye gusambye ngo yagiye kora ngo nzano yagiye. Ni iki cya Bijou ubutaza? Nge? Mbira hano yagiye. Ni ibikiza bya Bijou mbanza aho. Gusa nabonye yagiye ndambaye imyenda y'amajampa. Ikindi kintu nabonye by'ubururu. Ariko si byo. Konje nta n'ibintu byinshi giye bya Bijou macaka no kumenya. Ubuze Bijou yagiye nk'ahantu wenda giye nko gukura wagize ngo nzana n'ibintu bizima. Fagiye ndabaye kuye nka telefone, telefone akayikura atayikeneye, nivyo ni yajya kuma. Cyangwa ugasanga yakuye nk'amafaranga mu banye menshi abushye yakoresha ugasanga mpayo. Nta kindi kintu rwose cya Bijou ubundi ngiye wemba nzi. None si byo urumva bidahagije ahubwo. Oya rero bihagije. Burumva ushaka kumenya ibintu byinshi kuri we. Gusa birahagije. Birahagije nyine. Ese ushaka kumenya ibirenze ibyo? Ngo se ngo nubumva nyemvuga ibintu byo kunigeza kumusimbutsa ku rupangu cyagihe
umusimbutse agiye gucika agiye akora nawe mu boyfriend we kamusunika agenda kuvunika. Icyo tugere n'ubundi ntabwo wabivuze. Mawe jana ntabwo nari mbikubwiye n'ibintu nari nihimbi. Yesi bucha mane mvumbire na frere nishumuntu oya mane fasha ndakwinginze mu rugo mane ndamusomeza ite turahasi fasha baranja uramure kuriya uraza iwanke ndiyo nago nava ku musore ngonze ku musaza sibyo sa umusore nta mafaranga afite yego ndekera umusore wanje w'umukene sibyo nkuje aho nkubyaba ari urukundo kandi ntarwo ngufitiye. Ah, skia. Nini? Andiyo. Apana. Ndeka ngumane n'umusore w'umukene nawe twari ubukire bwa. Uzindaguye amafaranga na wambura niki? Amafaranga yawe ntaka. Jeff turukundo ubandiyo. Ubwo urukundo rwawe ndarusha. Naza kubera ku rukundo ariko sinaza kubera amafaranga ufite. Eh pass, uze urukundo tu. Weye? Ndiyo. Turaziranye tukubona abo. Nini? Ndiyo kabisa. Bijou, Joe, Joe.
narebye ubona ngo cyo ntakubonye sa urahita ntagusa ndamaze nimba mpise ndakuzi ubwo ruharwawe no handi umuntu muhuje muri uyu mugi nimba nagushuhuje menya ngo ufite ikibazo ufite ikibazo ki nge ntago ukureba ngo subiriremo wena ketchup ndabazi kuba ntabasuhuje hari impamvu iyo nikise ni impamvu yiye urashaka iki nakubwiye ngo wena ketchup ndabazi kuba mbati yose mavugishe hari impamvu Sasa. Bita. Ara fiti bisazi. Binakuso. Supita hapa wende ku cheze. Akini ikibazo ndakizi. Ikibazo ndakizi ikibazo n'ubukene mufite hapa. Tajiri bita. Kwa usalama wako. Ubukene. Kwishino gusaba makuru hano. Bagucana ubwire. Kaje nagize igitekerezo. Bira bintu byo kugurisha no gucuruza biju nashaka kubiva. Ahubwo umuntu muzima. Ndashaka ko biju asubira kwiga kanyuza kaminuza. Ni byiza. Ni byiza. Gasuhita atazandagara cyangwa akagira ibindi bibazo akazanyitwaza mu buzima bwe ndashaka agende yige arangize ibindi biramureba sibyo ndashaka araba ari ubimunyumvishiriza shirinje reka umva nkubwire wowe uzabanze ubimubwire wenda natakumva nanjye nzashyira hakanjye ariko ari wowe ubangije iyo nta kibazo kirimo ariko wowe mwabiganira Ugende wumva umwuka we niba yabyemera gusubirayo cyangwa atabyemera wenda nimugwano tuza gufata gushira izindi mbaraga. Nta kibazo. Sibyo? Nta rero. Ndashaka guhinduka rwose nta mugabo muzima. Abo mugarukira Imana byara kuko byari byaranze. Rega mbere nari umukizwa. Ndashaka kongera ngakizwa nuko Satani yaranyigaruriye yo gafata siramuye. Ariko nawe, komeza umutuke. Ariko ni byiza niba nyine ushaka guhinduka ukaba umugabo mwiza ni byiza kandi n'uba umugabo mwiza natwe tuzababeza kabisa nibyo nshaka ugomba kubiharanira ibintu byose byiza umuntu arabikorera ndashaka kugerageza biranzi bike wegendere ka wewe uhumura ibintu byose nyine aza kugukora amakuru naza gusinya bose wenajya twaye nta n'icyabayita Nari gukorera ko aze ko turi abosi ntabwo tudasera igikoma naza kwikohereza wowe ngo nari gukorera bamenye ninde wari uri kubwira ninde biransirare ngo mabuja nasinzira uramwite mabuja nasinzira uramwite uramuha ikipumbafu nawe uri muranyumva mpamya ngo mpaye ku makara dufite nawe rero urabimwemerera nk'umuntu yahaha mu rugo amakara se dufite ahubwo ko nigena namubeshyaga maze ubwo niba atari amakara hari ibindi usanzwe utanga
umva nkubwire bame se namukunda umva nkubwire ahanga ntagari iwanyu urukumva uduhimbaraga zawe tukagwa amafaranga ntago twakubwiye ngo uzudufashe gutanga ibyo dufite urukumva nagira ngo ngiye mwemeraho gusa nta kindi bame ni ibice bya hantu wirirwa utagaguza muri abo baturanyi ukaberansira hari ikintu uzanye biransiranye nigezemo hakindi usibye umunsi umwe cyagiye mudahari we na bose mwagiye gushaka amafaranga cyagiye mufite sheke sinamutije gaz akajya gushyushya imboga z'umugabo gaz uba wayiguze se uba wayiguze ubuze n'amafaranga yayiguze ahantu yavuye iyi ntabwo ari imitungo yaso cyangwa nyakuba urimo urakinamo wumvishe haragira ikintu cyongera gusohoka muri uru rugo urambuye wangigira ujya gufasha abandi nawe utifashije ntabwo ngiye nje no kubikora ngiye akenshi ubu ndagushukura no ku muhanda kugira ngo mbabereke ko twari turi ababosi gusa nta kintu ngiye nshaka gukora nenda kubwira se ngo ugende ubwire abantu ko turi abakire cyangwa turi abakire jya ufata ibibazo byawe ubigumane nkawe wumvishe niba ushaka kwigaragaza nk'umukire jya ugenda ubikorere iwanyu n'ubirangiza ugaruka ntakarumve mu maso Meze bite vie ni sawa umva nimba ufite umwanya waje mu rugo wihuse tukavugana ni kuri ya gahunda sawa ihute amakuru se yako aya makuru meze neza ndahaho rikose kugendera utamenyesheje cyane ngo kumenyesha ariko na mahoro se na mahoro cyane rwose ntugire ikibazo eh abo sikane ngo umugore wawe warumurukanye amakata mwakora shize aha njye sinjya nkangwa n'utugore mahoro mahoro bizagukoraho umva maze kubarambirwa tuza mbabarira imbwa yanyoye amati yasomeza cyeke we ntago agomba kumbera umugabo urumva kubera yuko icyo nshigaje ni ugusara nkirukanka stress uhora uzizamura buri munsi ikiza mubonamo n'iki nubundo ntabwo yarakwiriye kubera umugore aba ni babandi bayora imyanda nawe warebye nawe ufata agasasiro yinjiza mu nzu agasasiro mwiza urasohoka ukajyana hanze ndumva warabonye abasobanuzi ashaka kukubwirira yuko abahigi benshi babyumva uburari ubundi uyu nguyu ntakweza akwiriye muri ino nzu aciho abagore beza turahari wa mugore yaramwirukanye yarantesaga cyane akanuka ngo wamushakiyeho n'undi nakana mbere yako nadubuse ndakazana turebana mwana mbere yako njye ntamuzi imbwira gutyo ese uravuga ngo anko umwana wa weri anko njye ntamuzi ni uwuhe koko ntabwo wamenye neza uzamumenya igihe n'ikigera ariko urumva ko ubifitemo uruhare kugira ngo umugore wagende nta kuntu washaka umugore wa kabiri ni umugore wa mbere kimwe ariko ziriya mugore ukuntu yantesaga ibyo yabaye nari ndimo byo kubura akazi wagasigaranye eba akajya anserereza we akanuka aragenda njye gushakira n'iwabo ndaheba sinzi aho yagiye rero kugezera n'ubu sindamubona noneho atari wowe wabyiteye gushaka undi mugore n'undi mugore ari mu nzu ariko niwe wari wabiteye kuko yaranesaga byatara sinari kubigira ibisambo ibiro byari bikuzanye urumva nyine ku kazi udafite gatuma umugore agenda gatuma ugira ibibazo nibyo byari binzanye hano ako gihe sinigeze ngira ikibazo cy'umugore urabona wa mugabo ugize kuza kunsura igihe twabanaga mu rugo njye namwe twabanaga mu gisirikare tutabariza uriya songa logistics uravuga songa uriya twabanaga mu gisirikare tutarababariza twari inshuti cyane bafite umukozi bagiye kumuriza Dubai uwo mwanya ugiye gusigaramo uri vide ndamugana ariko mfite umwana mbere yese wabo ako kazi yagashobora arambwira ngo ntabwo tujya dupfa gutanga akazi gutyo dushyiraho ipiganwa babyumva
Niyo mpamvu nje hano rero. Ntugira pasiporo ya? Ndayigira. Ntugira perimi? Ndayifite. Ugenda wifotoze n'amafoto abiri ya pasiporo. Bya byangombwa byawe byose ubyegeranye. Ugenda udepose. Ikizamini kiri kuwa kane. Kampani se ni iya kutigeze uyibwira. Ni Songa Logistics. Hey. Yego. Abyumva? Uh-huh. Hanyuma rero wowe nanjye nzaba mpari icyo gihe. Ubwo urumva nyine kugira ngo ngire icyo mvuga kugira ngo nawe akazi kukabone. Eba nawe ukoze neza. Hanyuma ikibazo urumva ari niba umugore yaragiye kubera akazi, none akazi kagiye kuboneka. Ariko sinyeze ngiye ikibazo cyo kubura umugore. Sawa, reka ngende ubwo icyo ni cyari kinzanye hano. Ko wihuse cyane. Kuri wese cyane rwose. Eh nakubwiye ko ngiye kumenesha mu buri muri kariyeri. Ariko kandi nkubwire. Ibyo byawe byo wihaye byo gushakashaka abagore benshi ntago ari byo. Akwakuze ko yabarundo bivuze. Wese ko washatse batatu. Njye n'abanyiri muri batungisha. Wowe n'umwe yakunaniye ugiye gushaka n'undi wa kabiri. Afite akazi. Afite akazi akora iki? Akora muri Rwanda. Akora muri Rwanda. Akora? Muri Rwanda. Ese ubwo umunsi akazi karangiye bizagenda bite? Kuna wazigendera nusa kazi kazarangira gute kandi giye gukigura indege buri munsi ahubwo nanjye ndumva bazampamagara nkaje kumufasha nabo rutazasigara adafite akazi kaje kumufasha ubwo kuri iki muri Rwanda indege ziza buri gihe ugiye kumukomva iki cyane eh sono pendeza sana kweli kecha boni bamenya afike ana ko bamenya kinakuyo eh niko tayari akini wala panze kabisa bien bien sana eva ana kesi ni nyuti eh ba mimi petit eh eh bibi fresh papa eva eh ba mimi jamu sana za mzuri mzuri eh akini uko tayari eh ndiko tayari kabisa Tu twabisengeye n'Imana tuvuga Mungu wangu Mungu akabambe utupatiye rehema za aujourd'hui. Tu meshukuru kabisa Mungu wasa. Kula mimi tu. Ah. Kalimba. Nasaze. Sibiri kidogo. Nasaze. Umugabo atangiye kubasaza neza neza. Eba nayi. Hii ni mpano, mpano. Mpano yawe kabisa. Eh, ni gift ya, gift. Eh, bangie urakunda hiyo kabisa. Sivyo? Tuendelee. Kwa nini unaanza kwenda gote? Naje mo hano kugezeyo. Noneho wewe nubona numba wafunze. Uravamo. Aga torushi hala na mwenye watu kuruza. Tana sinto tira kujia utakabu. Uvimu ushaka shaka mwenye. Uwa sari. Ako toko. Enda kuwe shiko jeba shuchisha ino bila. Uwa shuchisha zaga o. Iki si imzo. Yungi ina hezi. Umuna uzawane mano. Ubanyawa toko ya gumu. Uskora kasu.